Precision TV mukomeje gukurikira ikiganiro ni Discover ngende Justine Gyozuwase. Uyu munsi twifuje kubageza hamwe mu mateka n'ibigo by'umuhanzikazi Celine Dion. Umusanzwe amazina ye bwite ni Celine Marie Claudette Dion. Yavutse tariki 30 Werurwe mu 1968. Umunyakanada wavukiye muri Quebec mu gace kitwa Charlemagne. Usibye kuririmba, Celine Dion n'umwanditsi w'indirimbo rimwe na rimwe akaba yarakinaga n'amafilme. Yavukiye mu muryango wagutse w'abana 14, akaba ari umwana w'umuhererezi wabo. Nyina yitwaga Thérèse, naho papa akitwa Ademar Charles Dion. Ubwo yari afite imyaka 5 gusa, nibwo yaririmbye bwa mbere mu bantu benshi, bikaba byari mu bukwe bwa musaza we witwa Michel. Nyuma yaje gufatanya n'abavandimwe be bakora igitaramo cyabereye muri bar y'ababyeyi babo. Nkuko Celine Dion yabitangarije People Magazine, ngo kuva kera akiri muto yari afite inzozi zo kuzaba umuhanzi. Afite imyaka 12 y'amavuko gusa, yafatanyije na musaza we Jacques ndetse na mama we bamufasha kwandika no gukora indirimbo ye ya mbere yise Senete Kerove. Iyo ndirimbo ikaba yo nayo yamuhuje n'umugabo we kuko yari asanzwe akora ibintu bijyanye n'imiziki. Bamenyanye ubwo musaza we Jacques yaramushyiriye indirimbo ye ngo ayitunganye. Nuko atungurwa cyane n'ijwi rya Celine Dion wari ukiri muto mu gihe Angelil uwo mugabo we yari afite imyaka 38. Mu 1981 uyu muririmbyikazi abifashijwemo n'uwari kuzaba umugabo we w'ahazaza yamenyekanye cyane muri Quebec ubwo yashyiraga ahagaragara albumu za mbere ebyiri. Nyina wa Celine Dion yakoze ibishoboka byose ngo abashe guhagarika umubano udasanzwe umukobwa we yari afitanye na René Angelil, ariko unda mubera ibamba. Uyu muririmbyikazi ukomoka muri Quebec mu gihugu cya Canada, kuri ubu afite imyaka 54, akaba yarahuye na René Angelil ubwo yari afite imyaka 12 gusa y'amavuko, mu gihe umugabo we yamurushaga imyaka 26, dore ko yari afite isaga 38. Celine Dion yabwiye ikinyamakuru Access Hollywood mu mwaka wa 2013 kubwo yari afite imyaka 19 y'amavuko yumvaga akunze cyane uyu muririmbyi nawe ukomoka muri Canada ariwe René Angelil. Nubwo yari amaze gushaka inshuro ebyiri zose ndetse akaba yari afite abana 3 ku myaka 45. Mu 1982 indirimbo ye Senete Kerove yatangiye gucuruzwa mu gihugu cy'Ubufaransa. Mu Kwakira uwo mwaka, Celine yatsindiye umudari wa zahabu mu iserukiramuco ry'indirimbo ku rwego rw'isi ryabereye Tokyo mu gihugu cy'Ubuyapani. Mu mwaka w'1984 yatoranyijwe ngo ahagarare urubyiruko rwo mu gihugu cye ubwo cyasurwaga na Papa Paul II hari kuri Stade Olympique de Montréal ku itariki 11 Nzeri muri uwo mwaka. Icyo gihe Celine Dion yaririmbye indirimbo yitwa In Colombe imbere y'imbaga y'abantu 65,000. Kuva icyo gihe iyi ndirimbo yahise imenyekana cyane muri Quebec. Muri uwo mwaka kandi Celine Dion yasohoyemo album 3 zitandukanye, harimo iyitwa Melanie, Les Plus Grands Succès de Celine Dion na Les Oiseaux du Bonheur. Mu kwezi kwa Kanama yatumiwe mu mihango yo kwizihiza isabukuru y'imyaka 50 igihugu cya Canada cyari kimaze kivumbuwe na Jacques Cartier, aho yaririmbiye abantu ibihumbi n'ibihumbi bari bitabiriye uyu muhango. Mu 1985 yaririmbye indirimbo nziza cyane ya Les Yeux de la Fin, bikaba byari mu rwego rwo gufasha abana bo muri Ethiopia. Muri uyu mwaka kandi yasohoye albumu yitwa C'est pour toi. Nubwo Celine Dion yavukiye ahantu bakoresha Igifaransa, umuhate we wamufashije kubasha kuririmba mu zindi ndimi nk'uko yazigaga ashyizeho umwete, akaba ashobora kuririmba mu ndimi zitandukanye harimo Icyesipanyol, Igifaransa, Icyongereza, Ikidage, Ikilatini
ndetse n'igishinwa. Kumenya kuririmba mu ndimi nyinshi byamuhesheje kumenyekana mu bihugu bitandukanye kandi agakundwa. Mu mwaka w'1990, album ye yise Unison yari ikozwe mu njyana ya pop yarakunzwe cyane muri Amerika ya Ruguru no mu bindi bihugu bikoresha ururimi rw'Icyongereza hirya no hino ku isi. Celine yatangiye kumenyekana ku rwego mpuzamahanga muri za 80, akaba yarabonye ibihembo byinshi bitandukanye. Aha twakubwira nk'igihembo cya Yamaha World Popular Song Festival yahawe mu mwaka w'1982. Celine yatangiye kumenyekana ku rwego mpuzamahanga muri za 80, aho yagiye abona ibihembo bitandukanye. Aha twakubwira nk'icyitwa Yamaha World Popular Song Festival mu 1982, naho mu 1988 agahabwa igihembo cya Eurovision Song Contest, aho yari ahagarariye Uburusiya. Celine Dion wari usanzwe uririmba Igifaransa gusa yaje kugirwa inama na René Angélil yo kwiga Icyongereza kugira ngo azabashe kwigarurira imitima y'abakunzi ba muzika bo mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ahandi bakoresha Icyongereza. Ubwo nibwo yaje gusohora indirimbo yakunzwe cyane My Heart Will Go On, ikanakoreshwa muri filime y'amateka izwi nka Titanic. Mu 1989, Celine Dion yabwiye umujyanama we mu muziki ari nawe waje kumubera umugabo ko ashaka kuzaba umustar nka Michael Jackson, niko kumugira inama yo kujya kwiga Icyongereza akakimenya neza no guhindura amenyo ye mu rwego rwo kurushaho kugaragara neza. Muri uwo mwaka kandi ubwo yari muri concert ya Incognito Tour, nibwo yagize ikibazo cy'ijwi aza kubagwa mu nzira y'umuhogo isabuzwa kongera gukoresha ijwi rye mbere y'ibyumweru bitatu. Muri za 90 yifashijwemo n'umugabo we Angelia, bashyingiranwe mu 1994. Celine Dion yageze ku bikorwa byinshi byatumye akundwa ku rwego mpuzamahanga, aho yari amaze kugirana amasezerano na studio yitwa CBS Records Canada yamufashije gukora album zitandukanye z'Igifaransa no mu Cyongereza. Mu 1999, Celine Dion yatangaje ko agiye kuba ahagaritse iby'umuziki akajya kwita ku muryango we w'abana batatu barimo n'impanga ndetse n'umugabo we, dore ko umugabo yari amaze kumenya ko arwaye kanseri. Ariko nyuma yaje kongera kugaragara mu muziki, aho yakoze album ze zitandukanye zirimo nka Day ndetse n'izindi. Kuri ubu Celine Dion yabaye ahagaritse iby'umuziki akaba ari kwita ku rugo rwe aho batuye muri Las Vegas muri Amerika, nyuma y'uko umugabo we yitabye Imana. Ngayo amwe mu mateka n'ibigwi by'umuhanzikazi Celine Dion. Tubashimira ko mukomeje gukurikira ibiganiro Precision TV bagezaho, tubibutsa ko mugomba gusharinga mukaduha ibitekerezo byanyu bitandukanye muri comment section, hanyuma kandi mukanakora subscribe. Murakoze, mugire ibihe byiza.